papa se uraho neza? Tere uraho. Ese nawe waje hano ku kigo? Nanjye naje gucyura kagahungu kanjye. Ahabwa ndabona basohotse, reka tubategerereza. Yo, dore ukuntu kariya kana kagahungu gafite ubumuga ari keza disi. Ahangaha se naho bakira abana bafite ubumuga, ariko ndabona kaza kadusanga ati papa. Rugwiro umuhungu wanjye sava. Wiyambi. Se Karo nakawe? Aka ni kagahungu kanjye. Rugwiro wize neza. Yego. Ese Karo, uyu mwana wikiragura nk'inkunda n'uwawe ni ukunaniza umuzana ku ishuri unamusubiza ku ishuri? Ubu surigisha ngo azakugeze ku kikaro. Yewe singuciye intege, igisha. Erega Tereza, buryo ukwiye kumenya ko n'abana bafite ubumuga bafite uburenganzira nk'ubwo badafite ubumuga. Aha, yewe igisha, nakubwira iki? Mu kurenga inzitizi z'ubumuga zitira imyigire y'abana, turashishikariza ababyeyi kubahiriza uburenganzira bw'umwana ufite ubumuga nko kubakunda, kubajyana mu ishuri ndetse agasabana n'abandi n'ubundi burenganzira butandukanye. Abana bakunda gukina. Zirikana, ubuzima bwa buri mwana ufite ubumuga bukwiye kubungwabungwa no kuburinda icyabuhutaza. Ubu butumwa ni ubw'umuryango wita ku bana n'urubyiruko bafite ubumuga UWEZO Youth Empowerment ku bufatanye na Save the Children ku nkunga ya European Union.